Bamwe mu baturage bavuga ko amavuriro y'ibanze azwi nka poste de sante begerejwe mu tugari abafasha kubona ubuvuzi bakeneye hafi yabo. N'uyu mwana ureba mu minsi ishize we na mukuru we bararwaye cyane, kwa kundi umwana ninjora kurembana ukabura uko ubigenza ukavuga utereka njye kwa muganga. Nibwo baje kubasuzuma basanga barwaye tifoyide, barabavura barakira. Nahaje mbabara mu nda cyane, icyo gihe mageze muganga ahita anyakira, anyakiriye nyine aransuzuma ampa imiti, ampaye imiti ndagenda ndayinywa kandi yangiriye akamaro yarankijije. Minisiteri y'ubuzima ivuga ko kuri ubu mu Rwanda hari amavuriro y'ibanze 157 yo mu rwego rwa mbere n'amavuriro 21 yo mu rwego rwa kabiri atanga ubuvuzi bw'amenyo, ubw'amaso no kubyaza. Muri ayo harimo acungwa na Leta ndetse n'ayahawe ba rwiyemezamirimo barimo umuryango SFH Rwanda wahawe agera ku 189. Nyuma yo gusinyana amasezerano na Minisante, twari twihaye iminsi 30 yo gukora icyo twita inventory. Ni ukuvuga ngo ayo dutangiranye tuyatangiranye ameza ati. Ibyo rero byaratangiye, ubu ngubu ubwo tuvugana aha ngaha hari abantu bari kuri tero uyu munsi barimo kugenda bakora ibarura. Ni ibikoresho birimo bingana iki, ibiburamo ni ibihe, twagura ibihe. Noneho tuvuge ngo ibiburamo tubiguze mu gihe kingana iki. Guhugura abaganga. Noneho abo dusanzemo niba tugomba kongeramo abandi. Nubwo bimeze bityo, hari bamwe muri ba rwiyemezamirimo bavuga ko gutinda kubona ibyangombwa bibemerera kuvura abakoresha mituelle de sante bigira ingaruka ku mikorere yabo. Abaturage nabo bavuga ko bibagiraho ingaruka. Yatangiye ku itariki ya mbere ukwezi kwa 12, hashize amezi abiri. RSSB ifite mu nshingano ari itanga amasezerano, baduhaye amasezerano twarushaho cyane kunoza serivisi ku bazidusaba. Kubona umuntu aturana n'ivuriro ariko bakaba batamwakira afite mituweli, twebwe twibajije impamvu iyo ari yo. Mbere barabikoraga ariko ubu ntibabikora. Ingaruka ni uko nyine tubona ntacyo baba batumariye batatuvuye dufite ubwishingizi kandi twarabwiguriye nyine. Bari bakwiye gukorana na mituweli, nibura tukajya twihutira kujya kwa muganga. Kuri iki kibazo, ikigo cy'ubwiteganyirize RSSB kivuga ko kugeza ubu gikorana n'amavuriro y'ibanze 430 avura abafite mituweli de sante. Muziganyi Florence ushinzwe ibikorwa by'ubuvuzi mu ishami rya mituweli muri RSSB avuga ko bujuje ibisabwa bagirana nabo amasezerano. Icyo gihe uwo ngo ntabwo twamufata nk'umuntu twatindije kubera yuko ataruzuza ibisabwa kugira ngo dukorane nawe amasezerano. Mu gihe twakiriye dosiye yuzuye kuri RSSB ifata nibura ibyumweru bibiri kugira ngo tube twamuhaye amasezerano. Ni ukuvuga ngo iyo ya raporo yakozwe, iyo bya byangombwa byose byatanzwe, iyo yasuwe ibikoresho bihari, imiti ihari. Umuyobozi mukuru ushinzwe ibikorwa by'ubuvuzi muri Minisiteri y'Ubuzima Dr. Corneille Ntihabose avuga ko mu mavuriro y'ibanze harimo adakora n'andi adakora iminsi yose. Mu mabwiriza mashya akaba hari ibyahinduwe kugira ngo iyo mavuriro arusheho gutanga serivisi nziza. Mbere umuforomo niwe wari wemere yuko aza agafatanya na Leta muri public private partnership mu mikoreshereze ya rya vuriro ry'ibanze. Ariko ubu twabonye yuko bisaba gufungura buri wese ufite ubushobozi, ubushobozi iyo tuvuga ni capital n'amafaranga ndetse n'ubumenyi bwo gucunga ya mavuriro. Ni ukuvuga ngo umuryango non government organization NGO ishobora kuba yazi gakorana na Leta ikavuga ati ndashaka ivuriro ry'ibanze kuba narikoresha. Ariko icyo tumusaba ni uko ashyiraho umuforomo uyobora rya vuriro, ariko akazana ubushobozi bw'amafaranga, akazana n'ubumenyi, agakoresha wa muforomo akaba ari umukozi we. Ikindi ni uko private companies zirabyemerewe yuko zaza zigakorana na Leta mu gucunga rya vuriro. Mbere umuntu ariyemera ivuriro rimwe, umuntu ashobora kuba yafata amavuriro arenze rimwe akayacunga mu gihe afite ubushobozi n'ubumenyi. Ugiye kureba kugira ngo Leta ifata n'amavuriro y'ibanze byadusabaga abakozi bageze hafi ku 600. 600 ni hafi kimwe cya gatatu cy'abakozi n'ubundi dufite mu rwego rw'ubuzima, guhera ku kigo nderabuzima, ibitaro byose uko kugera no kuri CHK dufite hafi abakozi barenga 20. Minisiteri y'Ubuzima inavuga ko hari gahunda yo kongera ibikorwa by'ubuvuzi bitangirwa ku ivuriro ry'ibanze. Uko biraza bisubiza iby'abaturage basabaga, ndababwira nk'urugero, bifuzaga yuko gupima ibizamini bikoresheje mikorosikopi bishyirwa mu ivuriro ry'ibanze. Mu mabwiriza rero mashya bizaba birimo yuko ikizamini cy'inkari, cy'umusarani, ikizamini cya marara cyitwa gute pesi gishobora kuba byakorerwa ku ivuriro ry'ibanze. Hanyuma hari n'ibindi
nko kudoda bisanzwe umuntu yakomeretse nabana barari gukina akavuye kamukubise ku mutwe akajya ku ivuriro ry'ibanze bakamudoda ibikorwa byo kuboneza urubyaro. Minisiteri y'ubuzima ivuga ko nyuma yo gushyiraho amavuriro y'ibanze umubare w'abaturage bayagana urushaho kuzamuka. Abivuriza kuri poste de santé bavuye ku 71,212 mu mwaka wa 2016-2017 bagera kuri 4,425,855 hagati y'umwaka wa 2020-2021. Ibi byagabanije umubare w'abivurizaga ku bigo nderabuzima ndetse n'abavurwaga n'abajyanama b'ubuzima. Gusa kugeza ubu ngo hakenewe kubakwa andi mavuriro y'ibanze kuko mu Rwanda hari utugari 200 tudafite ivuriro na rimwe. Karine Umutoni, i Kigali.